Hano mu isi dufashe igihe mu ntambara, ntidukwiye gucogora tutarasoza urugendo. Ku bambariye urugamba, mukomeze kurwanira mu kuri no mu mwuka, mwishimane n'abishimye, murirane n'abarira, musengeshe umwuka iteka, mwe gucogora mu rugendo. Iyabahamagaye niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Ibisigaye mukomerere mu Mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Mwakire agakiza kaba ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi ku bw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira bose uko bakennye.